kuri Afurika ndetse no ku Rwanda muri rusange kubaninga cyangwa se guhagarika ibihugu bigera kuri 40 ngira ngo ku bijyanye na visa ya Amerika bya Afurika, yego, hagasigara ibihugu bitarenze 12 u Rwanda rukisanga mu bihugu byasigaye. Ntekereza ko hari icyo bivuze Karegeya, ndetse mu buryo bw'imetero haraho wabiganisha. Birumvikana harimo Amerika, Yego. Afurika, u Rwanda. So rero abatekerereza u Rwanda bageze nyine kuri urwo rwego bakonvenka isi. Yego. Twebwe hano baradukaranga, biza kubaragakata. Twebwe hano Evan uribona warikoreye koko. Yego. Ako kantu nta cyoroshye nicyo ngira ngo niyo avantage. Ofete mu Rwanda nta cyoroshye kubona. Yego. Bikaba avantage. Noneho kwa kubaho muri ubwo buzima bwo kwikaranga bigatuma umunyarwanda usohotse aha ahandi donc imiteti birangiye kuko hano uba warakaranzwe bihagije. Bahinzi borozi namwe bashoramari muri izo nzego ntibikiri ngombwa kugurisha umusaruro wanyu cyangwa iri muri stoke muvuye aho muri. Ukimenya urubuga AfriSellers ubutandukanye n'ingendo wakoraga no kwibazaho umusaruro wawe uzagurishirizwa kugeza naho gupfiriyeho. AfriSellers ni urubuga ruhuza bifuza kugura no kugurisha umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho baherereye hose ku isi. Uramutse ufite depo y'ibigori cyangwa ibindi binyampeke ntuzirirwe ushaka isoko kuko bikigera kuri AfriSellers biba byaguzwe. Wifuza kandi kugura umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho uri hose ku isi ntuzava aho uri, uzasure AfriSellers. Abifuza ko tubashyirira uwo musaruro ku isoko cyangwa bifuza kuwugura nimusure urubuga rwacu wa@AfriSellers.com. Hari ibyo wifuza kurangura cyangwa kugurisha mu bihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba nk'umuceri wa Tanzania, kawunga y'Ubugande, ikawa yo mu Rwanda n'ibindi, nawe tugane. Namwe mufite ibindi bicuruzwa mwifuza gushyira kuri uru rubuga cyangwa ushaka guhimbira akazi ku rubuga rwacu, muhawe ikaze. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero mubona kuri screen. AfriSellers. Karegeya Omar Pano nanone kandi turasuje, twizere ko mumeze neza cyane abakurikira KOP umunsi ku munsi. Ni byiza cyane kongera kubasanga hano, twizere ko muri amahoro. Tongeye kubana na Bwana Karegeya Omar Jean Baptiste udufasha mu gutera imetero ku bintu bimwe na bimwe tukagenda tubyumva deep cyangwa se mu buryo bwinjiye muri izo metero nyine. Nicyo ubusesenguzi buvuga, ni ukwinjira mu bintu nyine ukabyumva. Yego, gusoma hagati y'imirongo. Yego. So Karegeya rero ndagusuhuje, nkwakiriye no mu rugo kuri KOP. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Agaciye mutunsi ntekereza ko ndetse na weekend yanyuzemo byari byose weekend ntabwo yari byo wadusangiza. Weekend ntabwo yari yoroshye. Kwa gatandatu natashye ubukwe bwa mucuti wanjye twabanye mu giskuti, yari yashingiye umwana. Ego. Ahura n'abantu na benshi kandi barimo abo tubana hano, bamwe ntarinzi, tuganiraho gake gake. Ego. Ego, harimo abapasteri, harimo nabo mu Ego. Okay. Ubukwe sinaburangije, nagiye mu gusaba no gukwa kubona nifite akazi nimugoroba. Ego. Kwa gatandatu tariki 14 ku cyumweru nabwo nari mfite ubundi. Ku cyumweru ubwo nakoze byinshi cyane ko nagiye Kayonza ngiye mu bukwe bw'umunyeshuri wanjye. Yego. Naho mpahurira n'abandi bantu bakurikira cyane cyane TV10, abazakira mu ruzi, abazahehe kabisa. Hari abantu rwose bazi ikiganiro cyose isaha yacyo abanyamakuru bagikora tusa. Impamo irazwi cyane rwose nabonye igera henshi. Aho naho nagiye mu bukwe nabwo njya muri dote gusa bamaze gusohora umugeni. Bamaze gusohora umugeni nagombaga madamu n'itsinda ryabo biganye. Yego. Bari bagiye gusura umuntu ahantu bita Kibaya ugera Ikibungo. Ugeze Ikibungo kuri Rompwe ugaca iruhande rwa stade, hari agasozi bita ngo nakarutaneshwa. Ukagera ahantu centre bita Mwirebezo ugakushumuka ugiye kugera ku gishanga ngo utambike ugana Cyunuzi n'umuhanda wa kaburimbo uzamuka irukira cya gice cyo munsi y'umuhanda. Yego. Niho twagiye gusura uwo muntu. Urumva ba madamu bo bari bagiye mbere. Ni ikipe nini cyane, Yego.
harimo abavuye i Nyanza harimo abavuye i Nyanza, harimo abavuye Nyagatare, harimo abavuye i Kibungo, abavuye Izaza, abavuye i Kigali, bo bari benshi. Ni ikipe iri sude kabisa. Nubwo twize ku kigo kimwe, promosiyo yabo ifite imbaraga. Ifite imbaraga pe. Ifite imbaraga. Ubundi dufite groupe yabize ku kigo twese. Yego. Ariko bo bafite noneho n'indi groupe yabo biganye gusa. Yabo. Basurana buri mezi 3. Umanza mu mwaka basura abantu 3. Bakamenya aho buri muntu atuye. Ni abantu biganye muri 91. Bari tayari cyane. Urabyumva? Muri 91. Bagasurana, bakamenyana, bakamenya buri wese, bakamenya uko abayeho, ufite akazi bakamumenya, utagafite bakamumenya, mbese bakamenyanirana ibibazo. Yego. Ubwo rero urumva na bwa bukwe bw'Ikayonza nabugiyemo doti irangiye basohoye umugeni, ntabwo nategereje ko irangira. Nasize bagiye gutangira gutanga amakado ngira ngo. Ubwo rwo ku gatandatu. Yego, ku cyumweru. Ku cyumweru. Yego. Niyo nari ngeze. Yego. Ndamanuka njya Kibaya nsanga wese ujya Kibaya. Njya Kibaya nsanga abahageze mbere bo bari bazindutse, barimo basoza, barimo bataha. Yego. Ariko nyine nanjye mbasha kwifatanya nabo mu mafoto. Harimo n'umwarimu wacu witwa Alphonse Munyeshyaka. Nawe wabigishije bari muri iyo groupe n'abandi benshi. Byari ibintu byiza cyane nubwo ntahatinze. Hanyuma mpavuye ngaruka i Kayonza nabwo njya gusura umworozi wa Jersey. Urabyumva? Umworozi wa Jersey Kayonza ni nawe perezida w'aborozi ba Jersey muri East cyangwa mu Rwanda. Ba Jersey. Yego. Jya kumusura mu nka nziza za Jersey, dufata na Dani, dufata ama video, dukora n'ikiganiro. Ubwo turataha. Kuwa mbere nabwo nongera njya gusura undi mworozi wa Jersey w'umudamu. Yego. Mudamu wo mu karere ka Rulindo, umurenge wa Ntarabana. Bibiriya bice bya za Kiyanza, atuye ahitwa Kayenzi, bitwa Emerita. Yego. Kayenzi biriya bice bya Kiyanza ugana za Butangampundu na Burega. Witegeye cya gisozi cya Zoko kimwe kirekire uhagarara ukareba i Kigali. Witegeye n'icya Rutongo gutya hasi mu Kinzuzi. Mbese ukatiye kaje vuka zamuka. Hari ahantu heza. Hari ahantu heza ho gutamirira. Ahantu bita kwitaba. Hari urutamiriro. Yashara umugabo witwa Safari rwose kabisa. Nahashimye. Ni ahantu ugera hari akayaga keza. Nta n'uwamenya niba uri muri Kigali. Afa ni muri Rulindo n'ubundi. Nta n'uwamenya ko uri mu Rwanda. Upfa ugiye kugera kaje va muri bya byapa ugaterera hejuru. Winjiye aho hantu. Kandi buri kimwe urakihasanga. Nta na kimwe uhabura. Ubwo rero nagiyeyo nanyarukiyeyo sura uwo mubyeyi. Yego. Twarimo dufatanya nabo niyo association y'aborozi ba Jersey. Dufatikanya kugira ngo dutegure expo agri show imurika bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi rizabera ku Murindi muri kino cyumweru. Yego. Ubwo bwari uburyo bwo kugira ngo twegeranye amakuru no kugira ngo dukangurire abantu korora inka za Jersey. So ubwo rero tuvuye aho ngaho gusura uwo mworozi Emerita. Yego. Nibaza kuwa mbere ngeze hano i Kigali nasanze hari ibindi byari bintegereje. Yego. Nabyo bijya. Ibyo twagomba kurangiza kwa noteri. Okay. Nuko urumva rero ni iminsi ntabwo umuntu aba agize umuntu aba yiruka nyine. Yego. Kandi ubwo ejo ubwo nagiye Burega, nagiye Ntarabana mvuye mu kiganiro. Ibyo rero abantu benshi haba hari n'abandi bantu benshi baba bakeneye ubuvugizi ariko umwanya uri muke cyane. Yego. Nk'ubu wenda mvuze nk'ibiri karenti. Hari umudamu wampamagaye uri mu Busanza. Avuga aranarwaye n'ijwi ntirisohoka neza. Yego. Ambwira ko afite ikibazo cy'ibijyanye n'imitungo ye n'umugabo batasezeranye tusa. Ubwo yampamagaye nkiri Musanze ndavuga ngo weekend nzaza, weekend arampamagara mba nagiye muri ibyo by'ubukwe, ubu none namuhaye kuwa 5. Yego. Ejo hari undi wampamagaye nawe uri Nyamirambo wakoze impanuka agira stroke. Impanuka igera ku bwonko, ambwira ko nasigaye afite ibimenyetso bimeze nk'iby'igicuri ko agenda agwa.
yego nawe namwemereye ko nzamusura ariko nyine kwivuza biragoye ngo baramubwira ngo ajye yivuza azane fagitire none ayo yo kwivuza mbere guca mu byuma aba ari menshi yego kandi no kuyamuha mbere sinzi ko bizoroha nibwo buvugizi akeneye ku buryo yabona yo kwivuza mbere kuko we ku giti cye atabasha kugira ni umugabo ufite umugore n'umwana ariko umugore akorera mu majyepfo yego iyo sindi kesi iyo ntacyo ndayikoraho nawe namuhaye kuwa gatanu niba bizakunda impamvu kuwa gatanu matanga nuko mba nzi ko nimugoroba ntari bukore ubwo uwo n'undi ubwo mvuze wa Busanza n'uwo nguwo uri Nyamirambo muri iki gitondo yego muri iki gitondo abamotari b'amashanyarazi yego umwe muri bo yampamagaye ambwira ukuntu ngo batanze amafaranga ngo babemereye moto z'amashanyarazi kuri make yego ariko nibura kuri buri moto ukaba utanzeho miliyoni mu kwa 11 ngo batanze yambwiraga ko batanze miliyoni 15 basaba moto 15 yego hanyuma ubwo ni kuri telefone nagapoze gato narifashe ku kazi yego arambwira ati n'ubu tugiye kujya ku ruganda ku biro moto zaragiye bishyuye mu kwa 11 noneho zitinda kuza ngo zije mu kwa 4 babaha imwe muri 15 kandi urumva batanze 15 miliyo mu kwa 11 babahimwe ubuzima zigice cy'umwaka babahimwe yarimo ambwira ati n'ubu tugiyeyo turi na benshi si ngenyine ati tugiye kubaza ati ni gute waba warishyuye moto 15 hakaza imwe nibura zibaye nkeya zaza ari izingana na ya mafaranga watanze yego ya avance wenda bigahuriramo nibura nko kuziguzwa urumva 15 miliyo zimaze igice cy'umwaka ukabonamo moto imwe ihagaze wenda miliyoni 3 n'igice ni ikibazo yewe ntubonesha ariko ntabwo nabashije kubikurikirana neza ubwo si ibyo gusa hari n'undi wenda nge mbivuga umuntu aba atarabashije gukora undi mubyeyi uri Kabuga nawe wagize ikibazo cy'umwana yego wagiye kwivuza ngo umwana mu kumudoda bashyiramo bamudoderamo n'ipamba umwana arabyimba wiga mu wa 6 yakaba yarakoze icya leta cyangwa aragikora uyu mwaka yego none umwana arabyimba ariko abaganga ntibemere ko hari icyagize bigeraho rya pamba donc umubiri urabyimba bigeraho cya kintu kiri imbere umubiri uturika kirasohoka agikuruyemo ajya kwa muganga ibyo ngibyo birashoboka wenda sinze mu mategeko y'abaganga kuba ikosa nk'iryo ryaba birashoboka yego ntago bikomeye ahubwo icyo yambwiraga nuko yagiye kwa muganga hahandi yivurije hahandi yagendaga abwira ati umwana afite ikibazo bakamwirengagiza agiye gukemuza cya kibazo rya vuriro ryamuteye bakamwishyuza aho niho bikomereye donc yagiye kuvuza umwana yego ikibazo cyatewe n'iryo vuriro abari nawe kijyana baramwishyuza bamwishyuje yego aririra muganga yaririye kontabure kontabure yamwishyuzaga ariko umuganga we ntago yari puru ariko urumva kontabure abakorera boss abagomba kwerekana amafaranga ko byagenze umuganga akamubwira ati ntago ari ngombwa ko bakwishyuza kontabure ati urayatanga inshuro ya mbere gupfukisha umwana abaganga babwira kontabirite niyishyura ariko iya kabiri ya gatatu baramwishyuza ubwo rero nawe ejo bundi nibwo yongeye kubinyibutsa mbwira abantu inama nyine ngo bajye muri izo ngendo iyo harimo ibijyanye n'amategeko bajye bashaka abavoka babaherekeze ibindi ntabwo nabimenya umva hajemo iby'ubuganga hajemo ibiki nuko urumva haba hari byinshi byo gukora yego byinshi byo gukora abantu nabemereye kuzababarira ya nkuru noneho finaruma yego ya nkuru ya hahantu nagiye mu rugendo rw'amasaha 2 kuri moto ndi hafi kuyi noneho ubu noneho ndi wayivuga ndi hafi kuyivuga yego so rero muri make urumva ni ibintu byinshi byo gukora ibintu byinshi byo gukora ibintu byinshi byo kuganira bireba societe biba bihari byinshi
yego ni byinshi ariko bien sûr na expo dukangurira abantu kuzitabira expo expo y'ubuhinzi yes. yego usibye kuba wenda turi mu rugendo rumwe n'aborozi ba Jerisi kugira ngo zimenyekane ariko ndabizi ko iriya expo ibamo byinshi, ibamo amakuru menshi, hazamo aborozi, abamafi, ab'inkoko, ab'ingurube, abantu bakabaye bajyayo bakagira ibyo biga. Yego Ibintu tuba tuvuga ngo ubuzima burahenze, ngo akazi karabuze, ariko hari ako wakwikorera. Kuko nibaza ko abanyarwanda benshi ubworozi bw'inkoko ziri munsi ya 50 yego ababishoboye ni benshi. Urubyiruko ruvuga ngo rwararangije ngo ruburi birimo ahantu ho kororera inkoko 50 henshi haboneka nahariya nicara hariya zira ntebe ziri. Kuko inkoko 50 ushobora kuzororera kuri espace ya metero eshatu kuri enye. Yes, ushobora kuzubakira ariko da ya an etage ama etagere sibyo. Yego nuvuga ngo kuri buri reyo hashobora kujyaho 20 niyo zaba ugakora reyo eshatu. Yego 20 hasi 20 hejuru ukagatunganya hariya mu gakinjiro bagakora. Hanyuma ukajya ugashyiraho kugaburira kugira gute. Ibyo nibyo bintu expo y'ubuhinzi n'ubworozi iba yigisha, kuko harimo ibintu byinshi, harimo byinshi, abamafi baba bahari, abakora ifumbire, ariko nabo borozi mu byiciro binyuranye, ab'inka, abiza frizone, ab'inyambo, aba Jerisi, ariko nta bundi bwoko najyaga numvara donc ubwoko bw'inka, ariko abantu bakabaye bayitabiraho kugira ngo bumve ko ari y'abahinzi, yari y'abanyacyaro, habamo ubwenge bwinshi ari hano. Yego ubwo rero nayo izatangira ngira ngo nabonye itangaza 18 n'uyu munsi 18. Yego ubwo urumva rero nayo ni itangazo umuntu aba agomba gucishaho, cyane cyane ko aborozi ba Jerisi bo turi kumwe. KOP na Jerisi ni KOP ni umuryango umwe, ni umuryango umwe. Nta nariyowe ikibaye. Yes, usibye kuba hari ubufatanye hagati ya communauté iyi ni y'Abanyafurika, ariko na societe y'aborozi ba Jerisi mu Rwanda, aribo tuzakomeza kujyana mu rugamba muri urwo rugendo. Ariko n'aborozi b'ibindi abazaba bari muri expo tuzajyeyo naho tuzakorana ibiganiro par rapport y'ubwenge bashaka guha abanyarwanda. Yego niba ari uburyo bwo korora inkwavu, niba ari ubwo bese byose rero n'abantu bakabaye bayitabira, havamo amakuru menshi y'ingirakamaro. Yego ushobora kumenya amasoko, abahinzi b'imboga n'imbuto cyangwa indabo cyangwa iki, ukamenya amakuru aho bigurishwa, aho birangurwa, aho imiti igurwa, tusa ni amakuru menshi. Uko bihingwa abantu rero ntibazayifate nk'aho ari ikintu ibamo ubwenge kurusha ya yindi bera igikondo ufite. Okay, kuko habamo udushya, aborozi b'inzuki, yego abisambaza, uburyo ushobora gutunganya isambaza, hari n'abaza bakora ifu y'indagara. Ibyo byose ni ibintu biba bishobora kuba byatuma abantu ubuzima bw'abanyarwanda bwiyameliora, malnutrition ikaba yagabanuka, espérance de vie. Yego ibyo rero ni byinshi abantu bashobora kuzungukira muri expo agri show izabera ku Murindi nkuko bisanzwe iteka. So ngayo nguko rero nyemerera nkubaze wenda ndeviye gatoya, ariko sindi bujye kure y'umugabo ukunda kwambara ingofero nkuko kwawe. Ajya yambara ingofero n'amakostime. Ni Perezida wa Amerika Bwana Donald Trump. Kuri iyi nshuro hari igikorwa yakoze ariko gifite icyo kivuze, ndetse kuri Afurika ndetse no ku Rwanda muri rusange. Kubaninga cyangwa se guhagarika ibihugu bigera kuri 40 ngira ngo ku bijyanye na visa ya Amerika bya Afurika. Yego hagasigara ibihugu bitarenze 12, u Rwanda rukisanga mu bihugu byasigaye. Ntekereza ko hari icyo bivuze Karegeya, ndetse mu buryo bw'imetero hari aho wabiganisha. Birumvikana
harimo Amerika, Yego. Afurika, u Rwanda. Yego. Noneho Amerika nayo hakabamo Amerika ya Trump, Yego. ubundi bisanzwe iti. Aha. Ubushize Trump ayobora Yego. yahagaritse green card. Yeah. Sibyo? Kandi umwaka ubanziriza ko Trump afata manda ya mbere, Yego. green card hari hagiye abantu 550. Yego. Bivuye ku isi yose. Nubwo hari ibihugu n'ubundi byari bisanzwe bibaninze 555. 55. Yego. 55 green card. Yego. Trump agiyeho kuri manda ye zarahagaze green card. Uribuka Trump n'abadisikuru Hari yashyizeho inoze ya passport iki ategeka ko ugiye kwa applying green card agomba kuba afite na passport. Ibyo byaje nyuma yabanje kuyibaninga burundu. Yego. Ubundi green card nyine mbere wa applyingaga freely. Passport ukazayishaka ari uko watsinze. None nyuma ashyiraho ngo uwa applyinga wese agomba kuba afite passport. Ubu ngira ngo pour moment wowe nabo wa applyingira n'aba beneficiaire bawe abadependa nabo bagomba kuba bazifite. Ibyo byaje nyuma. Ubu ngubu byavuyeho noneho. Ibyo ku applyinga freely noneho. Na passport. Ibyo rero nibyo nkubwira mu miyoborere ya Trump na ya principe ya America First. Yego. Ubona ko we n'amadisikuru yavugaga si we ugeze kuvuga se ko muri Afrika ari abantu ngo ari imyanda. Yes. So rero nta gitangaza ibyo yakoze ibihugu bimwe binakomeye za Misiri, Nigeria yo yabaninzwe kuva kera imaze igihe kubera abasikama benshi n'abantu bagiye ariko iyo wumvise n'ibihugu nka Tanzania, Uganda, Congo, Kenya, za Malawi, Angola, Misiri, Senegal. Yego. Trump ntabwo yoroshye kuri politike yo kuri Afurika, nta na rimwe ijya yoroha. Rero ukavuga uti u Rwanda rwasigaye. Buriya iyo mu Gifaransa twarize ngo quand je me considère, je me déshonore, mais quand je me compare, je me console. Vuga ngo iyo nirebye yego numva nihebye, ndiheba ariko nakwigereranya n'abandi nkihoza, yego nkihumuriza. ndetse gatoya iyo urebye rero umunyarwanda mu Rwanda, yego ubushomeri, kubona agafaranga bigoranye, yego igwingira, ireme ry'uburezi, ibintu byinshi cyane. Iyo uri mu Rwanda hari ibintu byinshi ushobora kuba wakwinubira. Cyokora ukishimira umutekano kuko na twa tundi dukeya iyo tubonye uturya neza, yego uyakirira aho ushaka n'uwo ushaka, ugataha wemye isaha ushakira. Yego. Ibiciro by'ibiribwa n'ibintu byinshi, byangombwa byo kubaka, gusenya akajagari, ni ibintu byinshi wakwinubira uri mu gihugu. Ariko iyo ugisohotse, yego iyo ugisohotse nibwo ubona ko umunyarwanda ari nka zahabu. Uburyo abandi izindi community wazita nka za Gasegereti, wenda yewe cyangwa se za bronze. Yego. Ariko umunyarwanda hanze y'u Rwanda ni oro. Ufite ni nka kuvuga ngo ikira u Rwanda. Yego. U Rwanda ku rwego rw'isi rurakomeye cyane. Yego. Ariko umunyarwanda mu Rwanda ntabwo ariko buri wese akomeye. Ubwo urabivugira mu buryo umunyarwanda afatwa ku rwego rw'isi cyangwa wenda ugereranyije n'izindi community? Yihorere ndakomeza gutyo. Yego. Nicyo nshaka kubwira ngo umunyarwanda hanze y'u Rwanda, yego, arakomeye rwose. Icyo nicyo. Ibyo bishatse kuvuga iki rero? Abatekerereza igihugu, bya bindi twinubira turi imbere, yego, nubwo bihari,
ariko nanone bikavuga ngo umunyarwanda hanze y'u Rwanda rurakomeye. yego Ariko n'imbere mu gihugu ntabwo twese tworoshye, harimo abakomeye urabizi byose kandi nta bakirira rimwe. Ikigaragara cyo kandi nanone ku munyarwanda iyo ageze hanze ari ukiza ari uworoheje apfa kuba yabonye ibyangombwa bituma hajya, ko nabyo kuboneka kwabyo biba bigoye, yego ariko ahagera ari ibintu bikomeye. Sindagira kuri Trump. Mu bihugu by'i Burayi, yego mu maperimi make yemewe gukorayo y'u Rwanda, iyo ufite perimi y'u Rwanda ukirayo ugatwara, yego wenda hari n'ibindi bikeya ariko si byose. oya Kubera iki isi izi uburyo perimi yo mu Rwanda iboneka, yego hari naho usanga u Rwanda rukanira kurusha bimwe mu bihugu by'i Burayi cyane cyo rwose. icyo ni kimwe. yego Icya kabiri, ano makarita dukoresha aya ya banki ya banki, uzi ko i Burayi ushobora kwinjira muri superimarishe ukishyura ukoresheje ikarita ya banki yo mu Rwanda. Nta bindi bihugu bigira kuko bishobora kuba bihari bikeya, ariko hari ibihugu biba bitizewe ubuziranenge bw'iyo karita, yego cyangwa bw'iyo perimi. n'umuco w'icyo gihugu kufatwa Ntabwo ari ikibazo cy'umuco, imiyoborere. Imiyoborere igihugu kibamo ruswa, igihugu kikabamo umutekano mukeya, yego ruswa. Ubwo iyo bibaye, iyo byajemo ruswa habamo no kuba haba guhakinga, ubutekamutwe, fojari, yego amafaranga y'amakorano, ibyo byose, ubujyanja, yego ubutiriganya. yego So rero abatekerereza u Rwanda bageze nyine kuri urwo rwego bakumveka isi. yego Twebwe hano baradukaranga biza kubaragakata. Twebwe hano uribona warikoreye koko, yego ako kantu nta cyoroshye ngira ngo niyo ufite avantage mu Rwanda, nta cyoroshye kubona. yego bikaba avantage ku gihugu. Noneho kwa kubaho muri ubwo buzima bwo kwikaranga bigatuma umunyarwanda usohotse aha ahandi donc imiteti birangiye, kuko hano uba warakaranzwe bihagije. Usobanure neza iyo mvugo kugira wenda oya nyine nta kiboneka cyoroshye. yego urakunyumva kuba nta kiboneka cyoroshye hano mu Rwanda. Iyo usohotse ukagera mu yindi community ya mama wararaye, yego usanga ari wowe ni kwa kundi wikompara. yego nabyumvise. Urikumva umunyarwanda ugeze mu kindi gihugu imikorere ye donc agenda kempoza y'imikorere yari afite mu Rwanda ikarutiye hahandi babandi asanze. Nabyumvise rwose. Kubera iki icyo mu Rwanda kiboneka bigora. Wenda ntange nk'urugero nkurikije kugira ngo mve niba uri kunyumva, niba ari kukumva. Tuvuge wenda ngiye mu gihugu kimwe, sanze gutanga ruswa ni nk'umuco, yego urumva, yego, ariko ngewe ko ukuntu namenyereye ko nta kintu ndibonere ruswa, uzakorera mu mucyo. Uzakorera mu mucyo cyane. Abo mukorana ugiye muri kampani irimo abene gihugu 200, yego, mwebwe muri abanyarwanda 5, yego, ba bandi 200 barya ruswa, yego, mwebwe murayanze. Umukoresha muzima azazamura mwebwe mutayirya, yego, nibyo ubone ugizemo difference muri bagenzi bawe kandi araba abanyagihugu. Byarabaye umuco kuri wowe, yego, kubera ko ebana ryo mu Rwanda, kubera kubibamo ifaranga ryo mu Rwanda, nuko yego. Noneho ukajya muri procedure uko ibyangombwa biboneka. Ubwo ngarutse kuri Trump, yego, ni iki cyaba gituma u Rwanda rwasigaye muri ibyo bihugu bitarenga 10 byemerewe kwinjira 12 kabisa muri Afrika. Yego, ngo ndaza kubireba turebe n'inyungu zabyo. Yego, so urwa Rwanda rero rwubakiwe rya zina, yego, rwa Rwanda bizwi ko icyaho kiboneka kigoye, rwa Rwanda rufite procedure ziri dure ku banyarwanda, yego, rwa Rwanda rufite rukanira byose. Ayo niyo manota, yego, na leta nyinshi zishobora kuba zagenderaho, kuko urabibona ni byinshi cyane. Iyo uri hanze y'u Rwanda, nibwo ubona ko kabisa, nibwo ubona ko amahanga z'u Rwanda nk'igihugu cy'igihangange,
kandi igihugu u Rwanda ni igihugu gitoya cyahuye n'ibibazo, jenoside yakorewe abatutsi, intambara, ariko uburyo kubisohokamo ni struggle. yego By the way, imbere mu gihugu akagira iterambere rihaba, ariko n'isura y'igihugu hanze ikagira uburyo ibatise. yego nacyumvise rwose iki Urumva ni ingende ebyiri. Mu gihugu imbere gakora iyo mihanda, stade, ibibuga by'indege, ibikorwa remezo, Girinka, yego, mituwere, yego, nayiniyazi, cashless. ubudasa kwa Ubudasa ni ubuvuze byinshi, ngiye ntabwo ari aho ngiganisha. okay. Ahangaha oya. Okay. Ni ibintu bifatika. Ubwo nabivuze nyine wenda ibindi utapfa guhita usanga ahandi. Oya, abavuga ubudasa ntabwo ari ibyo baba bavuga, reka tuvuge mu mazina yabyo nibiba birimo sa. Yego ariko ubudasa subwo. Okay. Nakuvuze Girinka, mvuga VUP, mvuga kuba turi mu gihugu buri murenge ufite ishuri, banki yitwa yego umurenge sako. Yego. Buri murenge ufite nibura amashuri abiri. Buri murenge nibura ufite nibura amashuri abiri ya 9, yego, nibura na 12 imwe. Yego. Ubwo za primaire zo ntiziri munsi y'eshanu. Yego. Nta kagari kadafite nibura ishuri rya primaire. Nta kagari kadafite poste de santé. Yego. Wabyumvise? Nta murenge udafite banki. Wabyumvise? Bikazamuka. Yego. Hari na gahunda nigeze kumva ko hari n'uruganda iwacu. N'ibindi. Yego. Ibyo byose abatekerereza igihugu bakabyishyira mu gihugu bagakora. Iyo mvuze VUP muri bya byiciro byayo, hari n'abahabwa ingoboka. Yego. Hari n'abakora imirimo iringana ariko bakagira icyo batahana. Ibikorwa remezo tukabibona. Urabona tugeze aho kuzana imodoka zitwarwa n'amashanyarazi na moto mu mujyi wa Kigali. Ariko hanze y'ibyo n'isura y'igihugu muri rusange ikagira uburyo ibungabungwa. Nibyo byabaye, nibyo wabonye. Hanyuma rero bien sûr ariko cyane umutekano. Yego. Kutajya kurwanya ruswa. Ruswa n'ibishamikiyeho byose, yeza ndonke, kunyereza umutungo, amafaranga y'amiganano yo mu Rwanda reka da. Ibyo byose nibyo bihesha u Rwanda yasura. Malgré tout abatekerereza u Rwanda muri iyo ntambara yo kugaragaza isura yarwo baba banahanganye n'abandi bo bashaka kurugaragaza nabi. Ni ukuvuga ngo ubwo ni ukuvuga ngo uwo mwanzuro wa Trump uzana u Rwanda mu bihugu bike byemerewe kohereza abaturage babyo muri Amerika. Yego. Mu batanze amakuru Trump yaba aragendeyeho na leta ye muri rusange. Yego. Harimo n'abatangaga yo kuvuga bati mu Rwanda nta kigenda ariko birangira urawizi ko mu masomo no gutanga amanota ukora mu wayene cyane. Abaruvuga neza bangana iki, abaruvuga nabi bangana iki mu wayene rero ni yingiye izorezire. Cyo ni kimwe. Yego. Hanyuma impamvu nari mvuze ngo ahanini ni umutekano nuko kurwanya ruswa, ngira ngo nubwo nta source sûre mfite. Yego. Ariko biravugwa n'abantu benshi. Biravugwa n'abantu benshi ko amashami ya Loni yakoreraga Nairobi. Yego. Atangiye kurambagiza u Rwanda ngo azaze gukorera i Kigali. Wow. Rero ntabwo byumvikane ko icyo gihugu kitaba mu bibaningwa. Yego. Byonyine kugihitamo byagendeye kuri bya bindi nabyo nakubwiye. Icyo ni kimwe. Yego. Kandi byabaga muri ibyo bigo byakoreraga muri Kenya. Kenya yo irabaninze. Yego. Wabyumva? Yego. Hanyuma reka turebe inyungu. Ataruvuga ngo u Rwanda rurakomeye. Yego. Ibyo birazwi. Niba biriya bihugu byahagarikiwe. Yego. Gutanga visa zijya muri Amerika. Yego. Ntibivuze ko ababikomokamo batazajya muri Amerika. Yego. Ariko bazasabira visa mu byemewe. Yego. Ubwo muri kano gace ni u Rwanda. Yego. Aha. Hanyuma rero Uganda urimo ra? Muri kano gace ni u Rwanda rwonyine. Ibivuze iki? Oya tera intambwe.
yego bivuze iki kuvuga ngo mu Rwanda niho batanga visa zijya muri Amerika? Bivuze nk'ubu ngubu muri kino gihe ibihugu by'imwe by'i Burayi byagiye mu mujyo w'ibihano, u Rwanda rukabuzwa visa. Hari abajya muri Kenya, hari ibihugu by'i Burayi bifite amambasade muri Kenya no muri Tanzania bajya gutangirayo amavisa. Urwo rugendo rushobora gufata icyumweru. Icyumweru uri kugenda mu modoka z'icyo gihugu, uri kuba muri hoteli y'icyo gihugu, uranywa, urarya n'ibindi bikenerwa byose. Uhasiga iki? Ifaranga. Ngaho ufata u Rwanda noneho mu karere kose, ariko ruzaba ruzitanga izo muri bino bihugu. Bazajya baza izijya muri Amerika, bose ubwo bazajya baza Kacyiru, bacumbitse hehe? Ku Kinamba, mu Kiyovu Convention, Marriott. Iminsi ngahe? Icyumweru cyangwa 2, cyangwa ugenda uzagaruke. Barahasiga iki? Akantu. Wumvise inyungu? Ifatika rwose. So biravuna kubaka izina ry'igihugu, ariko n'inyungu zabyo nazo araho ziza zivugira. Nubwo ntavuga ngo igihugu ntabwo kiba gihiganwa mu kugaruza ayo cyashoye, ayashoye mu kubaka iryo zina, sinzi uko angana. Nibituma ayo manota aboneka, sinzi uko bingana, ariko byanze bikunze ari ikigaruka. Niko kwakunda abashoramari baza babyigana, doing business tukaba imbere. Abanyamahanga ukabona barimo barakura ubutaka nk'abagura amasuka muki mu kwa 9 bagiye gusekera. Donc ibyo byose biba byarubatswe igihe kirekire, bigatwara imbaraga zitagaragara cyane cyane z'abantu. Iyo mvuze ngo nizitagaragara, ntago byakozwe, ntago bikorwa n'amafaranga gusa, n'abantu. Ese umuntu uri muri poste runaka aritwara mu gutya? Ese umunyarwanda uri gukorera mu kindi gihugu afite izina ki? Ese ahantu ingabo z'u Rwanda zageze zihasiga isura ki? Ese umuntu ukorera muri kampani y'abanyamahanga abyitwara mwate ari umunyarwanda? Ibyo byose. Na za Cameroon niyo ya mbere ifite abakozi, ifite kwa bari birenge. Cameroon niyo ya mbere ifite abantu muri bakorera UN benshi. Ariko nayo irabaninze. Aba Cameroon bazajya baza. Cyangwa badasinzi Congo Brazza ntago nayirebye, ariko byanze bikunze ibihugu byabaye band, ibihugu byahagarikiwe gutanga visa, abarosortisa babyo bazajya bajya mu byemewe. Yego nyine mu byemewe. Umunyekongo naza gusaba visa Kacyiru, ace Gisenyi, aze na harya bisi ijyayo ni Litiko. Aya ariko Litiko ntago ngewe sinjya na special. Okay, agende na kavatiri ka speciale, kuko nge nitwo tunjyana iyo ngero Rubavu. Aze na ka speciale k'umwana urangije, yamuce ibihumbi bingahe, umwana mu depose kuri hoteli, yishyura icyumba, ajyaza akiryamemo, arye muri iyo hoteli, abyuka agiye gutonda Kacyiru kugeza dosiye iciyemo. Oya niyitacamo, ariko ibyo agomba kuba ari hano none cyane rwose. Atege moto, ni nacamo ategereza ari hano, atege moto ahahe agire gute. Ivyo rero na avantage. So rero nyine kubaka izina ry'igihugu bishobora kuba bihenda, aparame birahenda, ariko ntabwo ari bihenda mu mafaranga gusa, no mu bantu bisaba babyitangira, nyine bagatanga iyo sura. Bagatanga iyo sura, umutekano ugahenda, ubunyangamugayo bukimakazwa, ingamba zo kurwanya ruswa zikabaho. Birahenda kubera ko nk'iyo mvuze ku bya ruswa, mvuze ku bya ruswa mu ngamba, Auditeur General, nubwo ntazi niba ari leta y'u Rwanda ifinansa ibikorwa bye, ariya ni amafaranga. Kira ni ikigo gikomeye gukodesha abakozi, guhora kuri tere. Auditeur General, urwego rw'umuvunyi. Iyi ngiyi ya Odira na nyirurugo, FICE, Financial Intelligence Center. Ngira ngo no mu rukiko hari chambre spéciale zo kurwanya ruswa. No mu bugenzacyaha. Ibyo byose ndi kuvuga
impamvu uvuga bitwara amafaranga kuko ni ibigo birimo abakozi, ni inzego zifite abakozi. Igihugu kidashaka kurwanya ruswa ayo mafaranga kirayasevinga, ibyo mvuze byose nibibeho. Urabyumva? So ibyo bigo nkubwiye urebye bije bikoresha nicyo cyagendo nakubwiraga, ariko umusaruro ukaba wa wundi wo kugira ngo uvuga ngo aha ndahashora, iyo haje umushoramari, iyo haje inama mpuzamahanga, byose bavuga Kigali itoshye, nabyo birahenda. Birahenda. Iyo urebye imbaraga ziri gukoreshwa muri bino bishanga, kugira umujyi uri green, oya, iyo urebye imbaraga ziri gukoresha muri bino bishanga, nyuma ya Nyandungu tugeze hano kwa Gitwaza, tugeze Rwanda Gisi muri parike industrielle, tugeze hano wahereye aha munsi y'iwacu, yego tugeze hano hahoze Yerika na Kimicanga deja kwa Rasta, turambutse gusubiza Nyabugogo ntibarayitangira, ndakwereka ndavuga ibyatangiye hano kuri kino gice cy'Agakiriro, Agakinjiro nyine, Agakinjiro tugeze Itegisirwa, ukongeraho gorufe na tapi, bira byose birahenda. Kandi ritime yo kugira ngo bigaruze ntabwo ingana niyakoze kugira ngo bibeho. Birumvikana na investissement hari n'ibishobora kuzagaruza nyuma y'imyaka 20 rwose pe, tuza gake. Hari n'ibyo tutazamenya ko byagaruje, kubera ko nubwo navuze ngo baraza bakaba muri hoteli, hari ushobora kuza agafata akajya muri maison de passage, cyangwa se akaza agacumbika ku mucuti we, iyo mibare ntigaragara, ariko byanze bikunze wa mucuti we arahaha, arongeraho iposho rya wa mushyitsi, nirazima imihahire yazamutse, bizamure GDP. Uri kubyumva? Ntabwo byose bihita bigaragara mu mibare, ntabwo bihita bigaragara mu mibare, ntabwo inzego za leta zahita zibona ngo bibyagize yihe impact, ariko ni hahandi uzajya kubona umuntu yarafite umuntu yakodeshaga, yafashe inzu ayigira amarogi, yari mugongo wa Tembo, isakaje amabati ya Torirwa, irimo agasima cyangwa se Kasperisoro. Nyuma y'imyaka 3 ukabona yanzu yakodeshaga yayiguze. Wabyumvise? Wabyumvise? Uwari umupangayi ahindutse yabaye nyiri byondo, yayiguze nyuma y'imyaka 3. Nyuma y'imyaka 5 yahinduye igisenge, yashyizeho autoporta n'amakaro na rangete, na buri cyumba yagihaye toilette. Ibyo nyuma y'imyaka 5 ugasanga ibintu byahindutse. Aho rero bihita bijyana muri ya mibare, muri statistique, icyo twita statistical yearbook, ukabona muri accommodation umwaka wabanje hiyongeyeho nka 50%. Birongerwa nabande nabo ngabo bagenda baza baturutse bakurikiye iki, ya green, wa mutekano, bwa bunyangamugayo, za ndangagaciro. Ibyo byose nibyo biterana. Bisaba iki rero? Bisaba n'ibyo nakubwiye ngo mu guhenda wareba amafaranga, ariko ukanareba n'abantu. Hari abantu babyitangira, akigira nk'uticwa n'inzara, akigira nk'udasonza, nk'utanyoterwa, ibintu akabijyamo gutya, akabigira ibye, akavuga ngo ndaharanira ko isura y'igihugu cyanjye iguma gutya, isa neza. Niyo mpamvu abantu rimwe na rimwe iyo birebye ibintu tugifite bisa naho biri negatifu, nibishamikiye ku bantu ku giti cyabo, agashaka gukira we ku giti cye, ariko ntamenye ko nibimenyekana ko wa muntu uri mu rwego runaka arya ruswa, biratanga isura mbi ku gihugu cyose. Niyo mpamvu bisaba ngo abantu bamwe ku giti cyabo biyambike ubunyangamugayo, niba ba benshi hejuru ya 90%, babandi 10 bakaguma aho ngaho, babandi auditeur general atwereka, ariko 90% bakaba ari inyangamugayo, abo niyo ya manota y'igihugu cyose, biraganza rya 10%. So nukuvuga ngo muri urwo rugendo umuntu ntiyakabaye yireba, marerezuma ntago bikunda, ntago, ariko hari abagerageza. Umuntu atirebye akavuga ngo iki ngiye gukora ku isura y'igihugu biragenda biti. Iyo yirebye we akagira amataje n'ibimodoka, ariko ntamenye ko raporo imuvugaho nta kiramutwara ku byo yamaze kwiyubakaho, ariko iragitwara igihugu aho ari igihugu. Ejo rero nibagira ko cya gihugu ministre yatorokanye miliyari,
yego hari abo tujya tubona Cyane, cyane. afite hirigisi ipakiye amadolari. cyane rwose. Simvuze ko n'ahandi bitahaba, ariko nibura urwego biba biriho. Iki ni cyo kimenyetso. Icyo ni kimwe, ariko Trump ashobora no kugendera ku bindi bintu par raporo y'uko abanye n'ibyo bihugu na strategy. Hari n'abantu baba bafite, hari n'ibihugu biba bifite wenda juste politique, stratégie politique de gouvernance irimo ibihanga. Irimo ibihanga. Accountability iri ku ruhe rwego. Yego. Nubwo mu Rwanda bihari, ariko nibura auditeur general aba yabitangaje. Hakagira ibigabanuka. Bikagabanuka. Gutyo. Nibyizo Nizo nzego nakubwiye zose. Nibikure aho kugiye. Hari ibihugu rero ushobora gusanga byo bitagira urwego rw'umuvunyi, bitagira financial intelligence center, bitagira auditeur general, bitagira ya chambre spécialisée, bitagira Sena. Yego. Ibyo rero ni ibintu umuntu aba, ariko hari n'ibindi byatunguranye by the way, nka Misiri urebye ukuntu ari igihugu gikomeye. Yego. Iyo urebye nka Kongo n'imishyikirano Trump yari afitanye na Tshisekedi, ariko ibyo ntibibuza imishyikirano gukomeza, ariko abanyekongo ntabwo. So urumva rero ari ibihugu byatunguranye kuba bitarimo. Yego, byinshi rwose bikomeye, ariko ni byinshi bivuze ngo ahubwo selection ya Trump akayunguruzo ke gafite utwenge duto cyane pe ugacika. Urazi akayunguruzo ni duto ni tunini cyane ahubwo. Gute kwa ibimanuka sava par rapport ni byinshi agasigara duke cyane. Urumva rero ko nawe ni stratege. Leta y'Amerika nayo ni strategique kuko bafite ibyo bagamije mu myaka runaka iri imbere myinshi. Ni ukuvuga ngo igihugu gishobora kugumamo kubera ibyo batagetinga kuzakorana nacyo, ibishobora kuzaba byaca muri icyo gihugu, ibiki ni byinshi cyane. Urumva rero biratangaje cyane, nibyo kwishimirwa kuba u Rwanda ruri mu bihugu byasigaye par raporo y'ibyakuwemo. Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, niba Burundi byo simbizi. Icyo nzi cyo za Malawi nazibonye, za Angola, za Cameroon, za Senegal, za Nigeria, Guinea. Nigeria yo bimaze igihe. Nibyo nakubwaga na mbere ya Trump. Nigeria bari baramaze kuyibana kuri nani, kuri visa na green card. Yego. Mu rutonde ntibarimo. Yego, kuri green card ubu bari baravuye kera. Nigeria yo bararenze. Ahubwo se mu myaka iri imbere hari ibihugu byinshi bari bitanga bapira visa yabo mu gihe cy'imyaka nk'10 irenga, kandi abantu bakayigenderaho ari ya pirate. Nibyo rero baba bagenda, ariko akahana oya, hari n'igihe kizagera Amerika ijya yakira umunyarwanda akoresheje irangamuntu, kuko nayo bazi ko iraboneka biko bazi ko icyaha nta cyoroshye. Yego pe par rapport y'ibindi bihugu. Icyo nangiye kuvugaho ni kijyanye n'amaraporo ajya asohoka ku Rwanda. Yo twavuga ko ari nko yarokoka. Sibyo se nkubwira, nibyo nakubwiye ngo amanota yatanzwe yavuye mu abavuga n'abo Rwanda n'abaruvuga neza. Yego. Abavuga neza batsinze, nicyo bishatse gusobanura. Yego. Amaraporo rero ushaka kumbaza nkivuzeho kuko ubushize wenda ngwaye nk'urugero, hari dukora kuri raporo ya iriya yari yakozwe n'abanyamakuru, raporo de San Francisco cyangwa Rwanda Classified. Yego. Urabavuze uti ababishinzwe nabo bakwiye guhaguruka bagasubiza raporo, nk'uko uvuze uti mu gutanga amanota bareba ibyiza n'ibibi. Gusubiza ni kimwe, ariko ntabwo ari ngombwa gusubiza nk'uko uburyo ukwataka akoresha. Yego. Ntabwo ari ngombwa ko nawe ari gukoresha mu kumusubiza, ariko gusubizanya byo biraba ushobora gusubizanya. Umuntu ashobora kukwataka kuri call, yego, ukamusubiza wanditse. Yego. Umuntu ashobora kukwataka yanditse, ukamusubiza ujya kumusura live, ukamugeraho. Se ni wowe. Ibyo rero amaraporo yo afite umuntu ayabonamo ntuza nyinshi. Yego. Raporo zishobora gukorwa n'abantu bakoreshejwe.
ariko njye simbita abashomeri yego oya baba bafite icyo bari gukora. yego icya kabiri bashobora gukorwa n'abantu bakoreshejwe. icya kabiri zishobora kuba ziri mu kuri ab'imbere mu gihugu batemera yego cyangwa se ukuri gukabirijwe yego sibyo. Hanyuma ariko nanone zikagira akamaro buryo zabaye muri gestion y'amakuru ntabwo urojeta yego ahubwo uricara uti byaturutse kuki kuki babivuga batya ni iki twakora ngo nuvuga ibi agabanye yego cyo nicyo uribuka ko mbere habazaga amaraporo avuga ngo dushomere tw'utuzungu yego biracyabase oya bahita bavuga ahubwo bahita bavuga ko muri raporo harimo nyirakanaka wahanaha wambuwe isambu yego byagenze bite bagakurikirana bagasanga wenda yayambuwe n'umuvandimwe we ibyo ntibireba leta ariko iyo basanze ari gitifu hari ikikorwa ni lazima ntabwo cyane ntabwo rero bicara amakuru yaba aturuka imbere yaba aturuka imbere mu gihugu yaba aturuka hanze yaba aturuka mu bakunzi yaba aturuka mu banzi yose ahabwa agaciro noneho hakabaho gukurikirana kugira ngo babashe gukarasa ngo aya ari mu kihe cyiciro yego by the way iyo basanze noneho hari n'uwayahimbye ubwo nawe urumva ko bamureba irindi jisho buriya ibintu bimwe tuba tutazi nubwo nta kihamya y'uko ibintu utabizi yego aho niho kuko tugira itegeko ingingo y'itegeko ivuga ngo ni renaissance inyorera rwa jarasi ushobora kuba imyaka dukoranye yego wenda uri umurasta yego ntabizi ejo umuntu yabimbaza ntago nabona gihamya yo kuvuga ngo sinarinzi ko jarasa ntago nayibona ariko ntabyo nzi yego so kuvuga ngo rero hari igihe ubwo impamvu mbivuze ari mu minsi ishize hari ibintu byanshyuhanye n'ubu biracyashyushye sindamenya aho bigana yego ariko rimwe na rimwe kubera ubutazi kutamenya abantu yego kutamenya abantu kutamenya icyo bariho kutagira gute gusa aka kantu ukanyibutsa nkabwira abantu mu buzima yego nakunda kubivuga ejo bundi nongeyeho nakandi navuga ngo wowe urinde yego wowe urinde yego inde ntabwo ari amazina nde wande waryari wanyuze hehe ukora ibiki yego wowe urinde yego hanyuma uravuga iki uravuga iki kijyanye n'iki avuga ubuhinzi urakivuga ryari ntabwo ibihe byose ari ukuvuga ibibonetse byose urabyuka ko Antoine Rutayisire Reverend ari wavuze ko ukuri kuvugwa n'abasazi yego urabivuga urinde uvuga iki urakivuga ryari urakibwira abande yego urabiterwa n'iki ni iyihe mpamvu n'iki kibyihishe inyuma uravugishwa n'iki yego ni inzara ni ruswa ni akanyenyeri bakanze ni ibiki ibyo byose iyo yose ni inzira y'amakuru uri kumva so rimwe na rimwe rero hari igihe ushobora kubona umuntu avuga gutya mu gihe runaka wa muntu wenda ukaba umuzi ariko icyo avuga utakizi yego ibyo rero rimwe na rimwe amahirwe tugira amahirwe tugira ni kwa kutamenya nubwo nta gihamya y'uko utazi hari urwego ugeraho umuntu akaba yatekereza ati niba arabizi kutamenya kwawe nk'ubu umuntu ashobora kumubona kuri YouTube ati burazi no kweditinga byahise kubera ko video zica kuri KOP cyagiyeho zitirirwa nke ariko se mba narebyemo ni nk'uko ni nk'uko wabona umuntu utwara ikamyo atazi igare yego kandi bibaho ariko kubera ko ubonye mu ikamyo ukavuga ati buriya nibwo utageze aho twara ikamyo atazi igare buriya n'igare ararizi na moto yego cyangwa agatwara indege atazi imodoka cyane rero ibyo bibaho ko ushobora kuba utazi yego ikiri inyuma y'ibindi yego nubwo utabona gihamya y'uko utabizi ariko bibaho cyane ukabona umuntu arakora ibintu either
yabyibwirije Yego. cyangwa yabibwirijwe icyo avuga hari ikindi kikiri inyuma Yego. wowe utazi ikiri inyuma nuko Ya. turindwa n'Imana N'Uwiteka. ariko mu bintu bikomeye cyane Yego. uravugishwa n'iki irakomeye kurusha ibindi Yego. Yego. uravugishwa n'iki watumwe nande ukorera nde Yego. ufite nyungu ki muri ibi urumva izo metero rero nizo ziterwa zikagena ngo Yego. zikagena ngo harakurikiraho iki Ah. ariko burya tujye twemera ko umuntu ni uwa leta Yego. abantu bose ni aba leta na Cyane. leta ni iya bose Yego. niyo mpamvu ikora umuhanda twese tukawugendamo Tukawunyuramo. waba usora waba udasora Unyuramo? ariko nanone leta aho igushakiye ntiyakubura Yakubura. uri ku butaka bwayo Wayo. irangamuntu nibo bayiguhaye Cyane rwose. ishuri wizemo ni iryabo Ni iryabo. ni iryayo Ni irya leta. irangamuntu ni leta iyitanga Yego. pasiporo niyo Icyo- umuhanda ni uwayo Cyane. ishuri wizemo ni iryayo akabari unyweramo ni ak'umuntu ari gukorera ku butaka bwayo Bwayo. rero ntabwo leta yagushaka ngo Oya ikugire. ntaho. waba wibeshye Oya correct. sibyo Pe. ifo guhora uri tayari Uri tayari rwose. Icyo nicyo 100%. nta kugorana nta yandi mananiza Bose. aho yagushakira yagushaka kugukiza Yego. yagushaka kukoroshya Yego. kukumanurira amababa yagushaka kukumanura yagushaka kukuzamura hose ntabwo wemere kuvuga oya Yego. 100%. ibyo ni nko kugira ngo n'abandi bose babyumve Yego. leta ntawe wayikwepera uri muri enewe yayo Cyane rwose. igihe cyose uri muri za kilometero kare ibihumbi 338. uri uwayo Cyane. kera nabwo nko mu myaka korona irangira nakoraga kwa Yongwe cyangwa kuri flash umuntu w'umuvandimwe w'inshuti twize ku kigo kimwe ariko ni rezene Yego. wambwiye ati dore ibiranga leta personne leta ifite personnalité juridique nk'uko n'izindi nzego zibigira ariko yo ikirenze ibindi Yego. le monopole de contrôle organisé Cyane. ayo magambo atatu nkubwiye niyo twese tugwamo Yego. ku buryo contrôle le monopole de contrôle organisé Organize. niyo mpamvu ujya ubona hari ibintu iyo leta ifite iyo aspect Yego. hari ibintu igira abigenga batahemerewe kugira cyangwa umuntu ku giti cye Cyane rwose. ingabo Yego. peneri gereza hari umuntu wabona ufite gereza privé Inkiko. urukiko rwigenga polisi Yego. Yego. ibyo byose rero ibyo byose ni inzego zituma cya kindi iyo bivuze ngo monopole niyo yihariye Yego. monopole niyo yonyine yihariye kuba yakora contrôle organisé ni ngo za nzego zose zirakonjiga imbaraga kugira ngo habe contrôle ya buri muntu na buri kintu muzi wayihungira hehe Hamwe. uri uwayo wabishaka utabishaka 100%. amafaranga ukoresha ni ayayo internet ukoresha ni iyayo Rwose. nibi twirwa tuvuga ngo ba. nugukupa rimwe gusa Yamenya umuntu ari. ibyo biragora kubivuga no kubyumva hari abantu bagera ahantu akumva ko yageze iyajya Yego. abandi bari munsi ye ariko hejuru ya byose hari leta Ari leta. rero leta abandi bayita monstre ni nk'ikigirwamana Yego. yemerewe kugukiza yemerewe kukumanura yemerewe kukuzamura yemerewe ABCD kugeza kuri Z ZP.
ibyo wakwigira byose Ah, ba, ba. yo bo ngo wakinze arebe Ah. ngo yakinze ngo dore ngo shiyemesha arebe Shemesha se. arebe n'ibipangu Ah, babisiga ba, ba, ngo nakinze ibirahure bya fime Eh. ngo ni igitanda cya metero 2 Oh, icyumba cya 6 kuri 5 Ashwe. urumva igitanda cya metero icyumba cya 5 kuri 6 screen ya metero 2 Yes, wasani se. imodoka ngo ya turbo ifite nuza Shampoo enye. reservoir Eh. ifite reservoir 2 inzu y'ikitabashwa igeretse kangahe ibyo byose umuhanga Yego. ubundi umuhanga yubaha leta Yego. agatinya leta kandi akishyira mu maboko yayo Yego. kuyikunda byo biza ku ruhande kuko nta gipimo cy'urukundo Yego. yego ariko ibyo byonyine Yego. ahubwo ukongera no kuyishimira kuko nijoro rimwe Yego. ni ku bwayo Shape. Rwose pe. donc tufite ingero nyinshi z'abari hejuru baramanuka Cyane. dufite ingero nyinshi z'abari hasi barazamuka ibyo nibyo ubwo nibwo ubutuje iyo uvuga ngo byose niyo Yego. ukishyira mu maboko yayo uratuza Uratuza. yakwigomba ikakubona Nta mpamvu. ukayorohereza Wapeza. si byose yaguhamagara ati dodesha agakoti uzurahire ukagenda Ukagenda. yakubwira ati vanamo Akuramo. Cyane. so rero nibaza ko ubuzima kuri ino myaka nka raporo y'aho umuntu yanyuze kugeza kuri ino myaka ntabwo ubundi nta n'icyakabaye yari gishya Yeah. nta n'icyakabaye yari gishya buriya mu buzima bwanjye soza nemera ko ndetse gato ndakibagiwe